Nongeye kubasuhuza, abakunzi ba Sam Empire. Nk'uko bisanzwe, bakunzi ba Sam Empire, ni ukuvuga ngo akenshi na kenshi tubagezaho ibintu byinshi bigiye bitandukanye, amafilime nyarwanda, comedy ndetse n'ibiganiro ndetse n'amakuru menshi aba atugezeho agenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Iyi nkuru rero yo iteye ubwoba, ndetse iyi nkuru ni iy'akababaro ku bantu bakunda umwana bita Teng Teng Tenkiriya. Ni ukuvuga ngo uyu mwana yagaragaye cyane kuri TikTok. Ni ukuvuga ngo uyu mwana ndetse ni umwana mwiza cyane mu by'ukuri. Yarageze igihe cyo kuba akurikiranwa n'abantu barenga miliyoni 8 hafi n'800,000. Ni ukuvuga ngo abantu barenga miliyoni 8 barengaho 800,000. Ni ukuvuga ngo abo bantu bose bamukurikiranaga. Ese wowe ntabwo waba uri mu mubare w'abantu bakundaga uyu mwana? Uyu mwana rero, kwa kundi tubyuka tujya ku mbuga nkoranyambaga, tuvuga ati: "Mbere yo kujya mu kazi, reka tumanze tugere ku mbuga nkoranyambaga turebe." Turagiye tugera kuri channel, tugiye kubona tubona ngo uyu mwana yitabye Imana, ngo uyu mwana yitabye Imana. Ese uyu mwana koko yitabye Imana? Ese uyu mwana koko ni kuki yagenda abantu bangana gutya bakimukeneye? Ese ibi ngibi koko byabaye cyangwa nta byabaye? Icyo nagusaba ni ugukora subscribe ku YouTube channel yacu, twarangiza tukabacukumburira amakuru, tukamenya neza ati: "Se uyu mwana niba yapfuye kuko ni iki cyamwishe? Uyu mwana yazize iki?" Ibyo ngibyo twamara kubimenya, tukabibagezaho, mukamenya amakuru yizewe atariho ivumbi habe na gakeya. Ku bakunzi b'uyu mwana rero, ndabasaba kuba mwabanza mukihangana ndetse mugakomera, kuko urumva nyine muri miliyoni 8 zirenga, ndabizi ushobora kuba urimo pe. Niba urimo rero, icyo nagusaba ni ukwihangana ndetse no gukomera. Ahangaha mwese murabizi neza yuko ari abantu batabaruka tugatinda kubyakira. Mwabonye Buravan ajya kugenda, murangije mureba Jay Polly ajya kugenda, murangije mureba benshi Yanga ajya kugenda. Ni ukuvuga ngo abo bantu bose iyo batabarutse ntabwo twigeze tubyakira neza. Rimwe na rimwe twararotaga tukavuga ati: "Se turi kurota se, cyangwa turi kurota ku manywa, cyangwa nibyo?" Ariko biza kurangira ari ibyo. Niyo mpamvu rero inkuru y'uyu muntu uba ugomba kuyimenya uyivuye imuzi n'umuzingo, noneho wamara kuyimenya neza ugahita umenya ngo wagwana uyu muntu byagenze bite. Bityo rero, niba uri umunyamuryango wacu, icyo nagusaba ni ugukora subscribe, like and share, ndetse ukazajya umenya amakuru ku gihe. Ndabakunda cyane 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 mwe mudukurikirana, cyane cyane mwe mwarangije gukora subscribe. Abatari mwakora subscribe, namwe mukwiriye gukora subscribe kugira ngo nibura mujye mumenyera amakuru yacu ku gihe. Bye bye, ciao ciao, hasta la vista, nawe ubutaha. Reka tujye kuyicukumbura tuyimenye neza, right, iri buze kubageraho.